hanyuma tuzatarama tuzatarama mu by'ukuri gahunda uko iteguye dufite ibiganiro byiza byiza bitubwira ku mateka y'ubutwari mu Rwanda bikatubwira ku mateka y'ubutwari mu bato mu gihe cyabo ariko n'amasomo twabi inshuti bakunzi ba The ITV ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze uyu munsi njyewe ndi Mary Murerwa ndi kumwe na Yusto hanyurwa kuri kamera hanyuma uyu munsi turi kumwe nanone n'umutumirwa ari butuganirize ku myiteguro iyo kwizihiza umunsi w'intwari hano muri leta ya Arizona nk'uko mubizi rero buri tariki ya mbere Gashyantare buri mwaka umunsi w'intwari uruzihizwa mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ariko noneho muri leta ya Arizona aho duherereye uyu munsi uzaba ku wa gatandatu gitaha tariki 26 uyu munsi rero turi kumwe n'umutumirwa ugiye kudusobanurira byinshi kuri uwo munsi uko ibirori bizaba bimeze ndetse na byinshi kugira ngo turusheho kubisobanukirwa mumufashe rero tumuhe ikaze kuri The ITV tumwakire hanyuma atangire atwibwira anakomeze anatubwira kuri ibyo ndetse n'ibindi byinshi ku bijyanye n'icyo gikorwa cyo kwizihiza umunsi w'intwari turakwakiriye kuri The ITV murakoze cyane natangira twibwira njye nitwa Jean de Dieu ni umugabo benshi banzi kuri Jado rumwe mu bayobozi njye kuri perezida wa kominoti y'abanyarwanda batuye muri Arizona ni muri urwo rwego rero nyine ndi hano nabashimira ko mwadutumiye The ITV iradufasha cyane tubashimira akazi keza mukora ko kwegera abanyarwanda batuye hano mu mahanga kugira ngo bamenyekanishe ibitekerezo byabo ibyo bakora ibyo ni akazi keza mukora ndi hano rero kugira ngo tuganire ku munsi mukuru duteganya umusore wa gatoya kuri 26 azaba ari ku cyumweru wa gatandatu so nagira ngo nyine tumenyeshe abantu cyane cyane abatuye hano muri Arizona bamaze kuba benshi maze tubatumire tumenyeshe ko tuzatwizihiza umunsi w'intwari z'igihugu cyacu kuri 26 zaba ari ku cyumweru gitaha basaza ari benshi murakoze cyane perezida hanyuma nagira ngo yenda turimo tujya gutangira ikiganiro cyacu tubwire ese yenda mbere y'uko tujya muri detaye cyangwa se details z'uriya munsi nyirizina kuri wowe yenda katwumve igitekerezo cyawe cyangwa se uko ubyumva nk'umuntu uyu munsi uvuga iki kuri wowe ese ni ngombwa yuko twebwe abanyarwanda batuye mu mahanga muri Arizona abanyarwanda bo muri diaspora nk'uko dukunze kuvuga ngo nabo mu ntara ya gatandatu ni ngombwa ko twizihiza uyu munsi kuri wowe uyu munsi uvuze cyese ni ngombwa yuko tubizihiza urakoze ni ikibazo cyiza cyane mu by'ukuri ni ngombwa cyane ko twizihiza umunsi w'intwari kubera ko ni amateka y'igihugu cyacu kenshi dusubiramo tukavuga umuco w'ubutwari umuco wo gukunda igihugu umuco wo kwitangira abandi izo ni indangagaciro ziri mu muco wacu dukwiye gusigasira cyane cyane twe ko ari mu mahanga ko dukeneye cyane guhora twiyibusa kuko baravuga ngo amazi arashyuha ntiyibagirwa twe rero nubwo turi hano muri aya mahanga kuri twaje guhaha ariko imizi yacu iri mu Rwanda ntidushaka ko twibagirana kandi by'amahirwe ni uko na leta yacu itwibuka cyane ikatuzirikana bakadufasha iyo tubitegura n'ibindi byose ariko mu by'ukuri ni byiza ko uwo muco izo ndangagaciro tuzigira kandi twaziha n'abana bacu kugira ngo tugire uwo muco w'ubutwari wo gukunda igihugu wo kwitanga wo kwitangira abandi twumva ko ari ibintu by'ingenzi cyane
Murakoze cyane ngira ngo byari kugira ngo yenda n'abantu bashobora kuba batekereza yuko ubwo twebwe turi mu mahanga ntabwo bitureba, ariko mu by'ukuri biratureba kuko nk'uko perezida bivuze turi mu mahanga ariko imeze yacu ni hehe? Iri mu Rwanda. Ubwo rero turacyari Abanyarwanda. Perezida, najya ngo nkubaze iki kibazo, gahunda zimeze gute? Urakosoye mbwira yuko tariki 23 zari ku cyumweru, ese uyu munsi biteguye gute? Tunyuriremo muri makeya kugira ngo Abanyarwanda cyane cyane batuye muri Arizona bumve bamenye gahunda ku bimeze, ese bizabira he, bizabasanga hape kugeza sanga hape, ni ibihe bikorwa biteganyijwe? Reka tubatere amatsiko. Murakoze. Umunsi ni ku itariki 23 azaba ari ku cyumweru gitaha kitariki cy'ejo kizaza. Hanyuma umunsi imiryango izaba ifunguye 9:00 z'amanywa, hanyuma dutangire ibirori nyirizina 9:30 z'amanywa. Hanyuma tuzatarama mu by'ukuri. Gahunda uko iteguye, dufite ibiganiro byiza bitubwira ku mateka y'ubutwari mu Rwanda, bikatubwira ku mateka y'ubutwari mu bato mu gihe cyabo, ariko n'amasomo twabigiraho. Ariko uretse n'ibiganiro, hari ugusangira, hari no ku gutarama. Tuzaba turi kumwe n'umuhanzi mwiza cyane nzi ko abantu benshi bakunda, yitwa Kitoko. Kitoko azadutaramira, kandi ku bamaze gutaramana nawe murabizi ko ari umushyushyarugamba mwiza. Ubwo rero turashishikariza abantu benshi kuza tugatarama, tukicara, tugasangira, tukamererwa neza. Ubwo rero ni ku cyumweru 26 imiryango izaba ifunguye 9:00 z'amanywa, 9:00 n'igice dutangire, tugatarama kugeza mu wundi munsi. Ibyo kurya, ibyo gufungura, ibyo kunywa birahagije. Imana yatugiriye neza rwose, nta kibazo dufite ku bijyanye n'ibyo ngibyo. Ndizera rero yuko mwumva yuko uriya munsi nyine muribaza gutarama kuva 9:30 kugeza ku wundi munsi ntabwo bizaba byoroshye, kandi umuhanzi Kitoko azaba hari, murumva ukuntu hazaba hashyushye, hazaba hasusurutse. Hanyuma perezida, reka yenda ngaruke kuri iki kibazo nashakaga kukubaza, ko tuzi yuko bimundi uyu munsi wizihizwa tariki ya mbere ukwezi kwa kabiri mu Rwanda, kuki muri Arizona tugiye kwizihiza kuri 26? Byagenze gute? Urakoze. Mu by'ukuri ngira ngo wenda ukwezi kwa kabiri kose kuba ari ukw'intwari. Ariko ikibazo twagize ni cy'uko hano hari haherutse kubera imipira bita Super Bowl ya NFL, aribyo bita National Football League, byaberaga hano muri Arizona muri Phoenix. So bituma amavenues menshi abataboneka, ari ibirori bikomeye cyane byahuje Amerika yose. Twagiye tugira icyo kibazo cya challenge yo kubona venue, ariko aho tuyibone turahatse rwose, ntitwacikanwa. Ukwezi kwa kabiri, ukwezi kw'intwari, kugende tutahuye ngo abantu basabane, bacinye akadiho, basangire, twongere muri wa muco wacu wo gushyira hamwe, muri wa muco wacu wo kunga ubumwe, wo kubaka ubumwe bwacu ari nazo mbaraga zacu. Ntabwo twagombaga gucikana. Wewe turumva ko nubwo bitabaye ku itariki ya mbere, ariko ku itariki 26 turacyari muri uko kwezi kw'intwari. Wenda abantu bibazaga niba bahari batekerezaga se ubundi itariki ni gute muri Arizona turimo kwizihiza kuri 26, kandi mu Rwanda barawijije itariki ya mbere, ariko ngira ngo murasobanukiwe kandi mumenye n'impamvu turimo tuzabizihiza kuri 26. Perezida, hanyuma nagira ngo nkubaze n'iki ngiki, ntabwo ujye utubwira ariko aho igikorwa nyirizina kizabera.
Urakoze cyane, ngira ngo naryohewe. Nizihiwe ndabenza. Wibagiwe. Kizabera kuri sale bita Versailles Palace Event Center. Ni sale abantu benshi bazi, iberamo amakwe n'ibirori bitandukanye. Iri kuri 43rd Avenue na Indian School. Abahazi ni unda adresse turaza kwishyira amazi ndabaha muza kwishyiraho ariko abahazi ni kuri itariki 43 na Indian School naho ngaho iburyo ituruka mu East ni bumoso ituruka muri West. Murakoze cyane Perezida. Hanyuma yenda nagira ngo wari uvuze kuri kiriya impamvu yenda byatinze ariko bituma nanone nibuka ese uyu munsi w'intwari tugiye kwizihiza ejo bundi waba ufite iyihe nsanganyamatsiko? Insanganyamatsiko ni iyihe kuri uyu munsi tugiye kwizihiza w'intwari kugira ngo n'abazaza bazaze bafite iyo nsanganyamatsiko mu mutwe wabo? Urakoze. Insanganyamatsiko ni insanganyamatsiko nyine n'ubundi dufite y'igihugu, ntabwo tuca ku ruhande, tugendera kuri gahunda z'igihugu. Nubwo turi Abanyarwanda dutuye mu mahanga ariko turacyari Abanyarwanda, turacyari mu Rwanda. Ni ubutwari bwacu ari nako gaciro kacu, our heroism, our dignity, niyo ntego dufite mu by'ukuri. Ubwo butwari ni nabwo buduha agaciro, nibwo buduha ijambo rikaduha. Nagira ngo yenda turiho tugana ku musozo, niba wumva hari icyo nshobora kuba ntakubereje ariko wumvaga ari ngombwa cyane ko Abanyarwanda batuye muri Arizona by'umwihariko bamenya ku bijyanye n'uyu munsi wo kwizihiza intwari, turimo gutegura ukibabwire hanyuma turimo dusoza ikiganiro cyacu. Mu by'ukuri tuvuga ko byinshi byiza kandi ibyangombwa, gusa icyo navuga ni uko kominoti ya Arizona tumaze kwaguka, tumaze kwaguka cyane. Ni byiza kandi turabyishimira, n'abandi Banyarwanda bari hirya hino mu masiteti bumva bashaka kuza ni karibu. Arizona ni leta nziza, ni leta iriho yubaka, igenda iterambere ryayo rirazamuka, irakiyubaka, ikeneye ibintu byinshi, n'abakora za bizinesi barakenewe, cyane cyane Abanyarwanda bagenda baza hano, turabona ko ari abantu baza bashaka gukora za bizinesi, bava muri rwa rwego rwo gukorera abandi. Ubwo rero icyo nabwira Abanyarwanda, ari abaje vuba, ari n'abazaza, ari n'abasanzwe, buriya reka utubere umunsi wo kugira ngo twese duhure tumenyane. Tumenyane, hari byinshi dushobora gukora dushyize hamwe. Uzatubere umunsi wo kugira ngo tuze dutarame, twishime, twizihize intwari z'igihugu cyacu, ariko kandi tubonereho umwanya wo kugira ngo tumenyane, tunetiwakinge, dukorane kugira ngo tugere kuri byinshi, duhuje imbaraga aho kujya ngo umuntu akore gato dushobora gukora ibintu binini kandi bikatugirira akamaro, bikakagirira n'igihugu cyacu kuko twaje guhaha, twaje gushakira igihugu amaboko n'imiryango yacu amaboko. Iyo duteye imbere igihugu cyacu giteye imbere. Rero niyo meseji navuga naho abantu kugira ngo as we come together, abaza bashya basanzwe, reka twungurunge, nizo zizaba imbaraga zacu. Yenda wari uvuze kuri icyo ngicyo, nubwo ndimo mvuga ko tugana ku musozo, yego nibyo, ariko wari uvuze kuri icyo ngicyo cyo gushyira hamwe abantu barimo kuza muri Arizona no kumenyana. Iyo ubibona abantu barimo kuza, kandi abantu barimo kuza cyane muri Arizona, iyo ubibona ukuntu Arizona irimo kugenda yakira abandi Abanyarwanda barimo guturuka ku yindi migabane barimo kuza muri Arizona, bikwereka iki nk'umuyobozi wa kominote y'Abanyarwanda muri Arizona? Ni iki utekereza mu mutwe wawe iyo ubona abantu barimo kuza gutyo? Ni iki bishushanya kuri wowe? Murakoze.
kuri je icyo bishushanya iza opportunities nyinshi ziri hano muri Arizona ibyo kuri zaha ni nyinshi pe kuba afite bashaka gukora bashaka kwiteza imbere bafite ubushake in state nziza ni nziza yo gutangiriramo yo kwiyubaka ugakora business ariko kandi ku kindi kintu binyereka ko turi kunguka n'amaboko mu by'ukuri community y'abanyarwanda batuye muri Arizona turagenda twaguka kandi tugira n'amaboko tugira n'ubushobozi ubwo bushobozi rero turi kugira tugomba no kubukoresha kugira ngo mu by'ukuri ari twebwe tubonemo benefits ariko kandi hari igihe His Excellency yeze kuza hano muri Rwanda Day aratubwira ngo ndabizi ko mwaje guhaha atari ko nimujya muhaha mukaronka ntimukibagirwe aho mwasize imuhira natwe rero tubashishikariza kugira ngo uko duhaha uko twiyubaka uko dutera imbere twibuke nabo twasize imuhira kugira ngo duteze imbere igihugu cyacu natwe kandi twiteze imbere murakoze cyane rero turabashimiye kuba mwabonye akanya mu bwitamire ubutumire bwacu turabizi yuko muri iki gihugu ntabwo biba byoroshye tuba twirukanka ntabwo biba byoroshye ariko aka kanya gatoya mubona mu bwitamire ubutumire bwacu ntabwo dushobora kukareba kugafata uko twishakiye tugaha agaciro niyo mpamvu tubashimiye kandi twizera yuko ubutaha nitwongera kubatumira cyangwa se mufite namwe n'ikindi mwumva mushaka kugeza ku banyarwanda cyane cyane abatuye hano by'umwihariko the ITV turahari mu byo mutuzaho ubutumwa natwe niwo musanzu turimo gutanga kugira ngo twubake komite yacu dushyigikire twubake abantu bacu nk'uko batangiye ubivuga turabashimiye rero murakoze cyane nanjye ndabashimiye namwe abadukurikiye kuri the ITV ndizera yuko by'umwihariko abanyarwanda mutuye muri Arizona musobanukiwe byinshi muri iki kiganiro ku bijyanye n'uriya munsi wo tuzizagaza ejo n'undi mu cyumweru gitaha umunsiw'intwari ndashimira nanone cyane abantu mwese mumaze gukora subscribe kuri the ITV mukomeze mukore like mukore comment mukoreshe kugira ngo bigere no ku bandi benshi natwe tuzakomeza kubabera ijisho ribagendera hirya no hino tukabazanira ibyiza byatwubaka twese murakoze cyane rero kubana natwe uyu munsi naho utaha imana ibarinde